tubasuhuze bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Kuri uyu munsi mushaka kwibaza ati mbese mu kiganiro ubuzima buzima turi. Mu kiganiro ubuzima buzima cyo kuri uyu munsi turi mu karere ka Kicukiro. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima, bityo zikadufasha kugira ngo tubashe kubasobanurira byinshi byimbitse byerekeye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, bityo tukarushaho kugira ubuzima buzima, dusobanukirwa byinshi byerekeranye n'ubuzima bwacu, tukarushaho kububungabunga, kuko kwirinda biruta kwivuza. Kuri uyu munsi turi ku Imera House, akaba ari inzu iteganye na kiosque Aleluya, akaba ari etaje ikoreramo ivuriro mbonezamirire La Prevention. Mushaka kwibaza ati mbese La Prevention twagiye kwakora iki? La Prevention twagiye kubarebera muganga w'inzobere mu bijyanye n'imirire. Kuko tuzi ko bajya bavuga abahanga ko igufa ryo mu nda ari ibiryo. Kandi nta mirire, nta biryo, nta buzima. Kuko turarya kugira ngo tubashe kubona imbaraga zo gukora byinshi bitandukanye by'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Niyo mpamvu kuri uyu munsi twegereye muganga mu bijyanye n'imirire kugira ngo abashe gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima imirire umugore utwite ashobora kurya kugira ngo abashe kubyara umwana ufite ubuzima buzima. Bityo twamuha ikaze akabasuhuza ndetse akabibwira. Tubahaye ikaze muganga, mwasuhuza abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Yego, murakoze. Turabashuhuje kandi tubifuriza amahoro y'Imana. Nk'uko amaze kubivuga, igufa ryo mu nda ni ibiryo. Iyo umuntu atwite cyangwa yitegura gutwita, hari imirire aba akwiriye kugira ngo uwo azabyara azabe afite ubuzima bwiza. Uretse n'imirire, turi bunakomoze no ku mbamutima z'umubyeyi utwite uburyo zigomba kubungwabungwa. Ntabwo twavuga ku biryo gusa, nicyo kintu tutakivuzeho, kuko mu nama tugira abakiriya batugana buri munsi dufitemo na gahunda yo kugira inama ku mirire abantu bitegura gutwita, hanyuma nanone tukagira n'inama abantu batwite, na nyuma yo kubyara tukakomeza kubagira inama, bityo gukomeza. Ariko turita cyane muri kino kiganiro ku mirire y'umuntu witegura gutwita ndetse n'umuntu utwite. Rero umubiri w'umugore ufite ibice bitandukanye myororokero, hakaba harimo intangangore zo bita ovile. Rezovile ziba zirinzwe mu buryo butangaje cyane, ariko nubwo zirinzwe gutyo hari ibintu byo mu butabire bitandukanye bibasha kumena cyangwa se kurenga bwa bwirinzi Imana yahaye ziriya ntanga, hanyuma bikabasha kwangiza ziriya ntanga. Aho ngaha twavugamo ibinyabutabire bitandukanye biba mu nzoga zirimo alukoro, donc etanoro cyangwa se alukoro etirike, umwotsi w'itabi, ibinyabutabire bitandukanye biri mu mwuka duhumeka, ndetse no mu biryo turya bitandukanye. Nko mu mafi ni urugero, habamo ibinyabutabire nka merikire, za plom, akaba ari ibintu by'imyunyu biremereye biba by'ubutare, biva mu nganda zitandukanye zisohora amazi ziyajyana mu biyaga, mu nyanja zitandukanye, ugasanga umuntu ashobora kurya ibiribwa birimo bya binyabutabire atabizi. Kandi buriya intanga yangiritse ntabwo yiregenera, ntabwo yisubira, bityo bigatuma hagomba kwirindwa cyane. Nyina w'umuntu agomba kwirinda cyane, kuva ari umwana ari mu bwangavu agomba gukora tansiyo ku mirire akora, mu bintu anywa, ndetse ku myitwarire muri rusange, kuko birashoboka cyane yuko mu gihe cyo kubyara hashobora kurekurwa
ryagi ritameze neza ryangiritse mu minsi yashize kubera ibyo washyize mu mubiri wawe bityo bigatuma umuntu ashobora gutwita akabyara umwana ufite ibibazo bitewe n'ibibazo wagize utari mbere cyane utaranatekereza nuko aharuzaba n'umugore ibyo bintu rero ni ibintu byo kwitonderwa cyane banyina w'umuntu abakobwa ababyeyi bejo mugomba kwitondera cyane ibintu murya ibintu munywa ibintu byo mu buzima muri rusange lifestyle yanyu kuko ejo ni mwebwe duhanze amaso ejo abo tuzabyara abo muzabyara ni bo Rwanda rw'ejo rero mugomba kwitondera cyane imirire ntabwo umuntu agomba gutekereza imirire myiza ari uko yatangiye kumva yatangiye guhurwa yatangiye gucira ugasanga ariho umuntu atangiye gutekereza ikintu cyo gutwita cyangwa se atangiye gutekereza ikintu cyo kurya bitewe nuko deja yamaze kugera muri gahunda yo kuba atwite abahanga mu bushakashatsi butandukanye berekana ko gutwita ari umushinga ukomeye umuntu agomba kudahubukira agomba gutegura nibura gutekerezaho iyo uri muri preparatifu zo gutwita nibura imyaka ibiri mbere y'uko utwita hari umurongo bita ligne de temps préconceptionnelle ni umurongo w'imyiteguro ibanziriza umuntu yuko mbere y'uko atwita afata iriya gahunda biratangaje cyane kubona uburyo abantu batwita batabizi nibyo koko umuntu ntagamenye igihe yatwitiye ariko ashobora kugikeka ariko noneho kudategura kuriya gutwita ni ikibazo gikomeye cyane n'umurima w'ibishyimbo n'umurima w'imigozi n'umurima wa karoti nta muhinzi ubyuka mu gitondo ngo afate karoti amishagize ahantu atahinze nta muntu ubyuka mu gitondo ngo agende mu gisambu cy'urwiri atangire ari ashingemo imigozi cyangwa ateremo ibishyimbo ntago bibaho nkuko rero dutegura imyaka dutegura inzu tugiye kubaka tukarambagiza ikibanza ukareba hano nta mazi azahagera aha ngaha nta bintu bizangwa nabi ibi byose bituma niba hariho gutekereza ko niba ugiye kubaka inzu ugomba kurambagiza ikibanza neza ukareba buri kimwe cyose ese umuvu uca hehe ibyerekezo by'imvura ibyerekezo by'izuba ibyo bintu byose ukabyitaho mbere yo kubaka inzu wajya gukora business ugashaka gukora business plan kuki kubyara nta business nta niba tutari bo byite business plan kuki nta plan bigira kuki nta myiteguro bigira rero ngiye ndavuga cyane ku myiteguro ijyanye n'imyitwarire muri rusange ndetse n'imirire y'umuntu uri kwitegura kuba umubyeyi mbibutse ko utangira kuba umubyeyi mbere cyane utangiye kuba ingimbi n'umwangavu ni umuntu ushobora kuba yabyara igihe icyo ari cyo cyose bitewe rero nuko kubyara bishobora gutungura umuntu agomba guhora yiteguye hari abaturage bo mu gihugu kimwe duturanye bagira umuco abana b'abakobwa iyo atangiye kumera amabere atangirana no kugura udukoresho azashyingiranwa ni ukuvuga ngo mu mutwe we atekereza ko umunsi umwe azava iwabo akajya gushaka umugabo akagira urugo rwe usanga rero baba bajya gushyingirwa baramaze kugwiza ibyo twita amajyambere baba barabiteguye kera ntekereza ko muri uko gutekereza ko hari utubase ibitenge akazajya gushyingirwa byose yaramaze kubigira amasahani amasafuriya byose abifite wagombye no kubutekereza ko burya uzaba na nyina w'umuntu hanyuma ukitwararika cyane ku mirire yawe rero nk'uko nabibabwiye hari ibinyabutabire bitandukanye bishobora kwangiza ziriya ntangangore hanyuma bikazatuma igihe cyo kubyara umuntu arekura intanga itafite karite nziza ikazatuma umuntu ashobora kubyara umwana ufite ibibazo niyo mpamvu tugomba gukora attention cyane ku mirire yacu turya uyu munsi turi abakobwa nta gutekereza guhindura imirire ari uko watwise ugomba no kubitekerezaho hakiri kare ku murongo rero ligne de temps préconceptionnelle cyangwa se umurongo ubanziriza igihe cyo gutwita ni umurongo uriho ibintu bitandukanye mbere y'uko utwita uba ugomba kubanza nibura kuba ufite ibiro bijyanye
n'uburebure bwawe. Ni ukuvuga ngo ubufite igipimo cya body mass index, donc ibiro tugereranyije n'uburebure bw'umuntu biri hagati ya 19 na 25. Ntabwo ibyo ari ibiro, ahubwo ni cyo gipimo cya BMI cyangwa se cya EMC. Nanone abagomba kujya kureba uriya mubyeyi w'ejo abagomba gukoresha check-up gynecologique. Ni ukuvuga ngo iyo gahunda imara imyaka ibiri. Kujya kureba muganga ushinzwe ubuzima bw'ababyeyi, bw'abagore, ubuzima bw'imyororokere, akajya kumureba kugira ngo arebe niba inzira ze z'imyororokero nta kibazo zifite. Ku mezi 12 mbere y'uko umuntu atwita, abagomba kureba muganga ushinzwe ubuzima bwo mu kanwa, amenyo. Donc muganga ushinzwe ubuzima bw'ibyo mu kanwa akareba amenyo, akareba mu mihogo byose, kubera ko hari indwara zo mu kanwa zishobora kugirira nabi umwana, kandi rimwe na rimwe biritonderwa cyane kugira ngo umugore utwite akorerwe bico dentaire zijyanye n'ibyo mu kanwa. Nanone kandi agomba kuba akora exercice, imyitozo ngororamubiri yahisemo kandi ihoraho. Agomba kwirinda gukoresha ibyitwa inzoga, ibyitwa ikawa, ibyitwa ibintu byose birimo kafeyine. Agomba kugabanya ubwo hagiye hari amezi 8 mbere, amezi 6 mbere y'uko umuntu atwita, gukura mu nzira ikitwa inzoga cyose kirimo alukoro, kwirinda kafe, kwirinda Coca-Cola, ibinyobwa bimeze bityo byose akabyirinda kugira ngo bitazagira ingaruka ku mwana we. Yirinda kandi kuba kunywa itabi, niba yarinywaga abagomba kurihagarika. Nanone kandi akirinda kubana n'abanywa itabi, ibyo bita tabagisme passif, kunywa itabi atari uko we warikongeje ukarinywa, guhumeka umwuka w'abanywi b'itabi mwamuturanye. Ushobora no kwimuka kubwo gutekereza umushinga ukomeye uri imbere yawe. Nanone kandi iyo watangiye gutekereza ku mwana uzabyara hakiri kare, ukamutekerezaho utaramubyara, birushaho gutuma mu bwenge bwawe urushaho gutekereza wa murimo wo gutwita, urushaho kutekereza neza, uri positive, wirinda akantu kose kabangamira icyo gikorwa gikomeye uba uri kwitegura. Rero umuntu abagomba kwipimisha za ndwara za ribeore, kureba ko na HIV afite, nawo nta gakoko gatera sida afite. Murabizi ibyo abantu baba bagomba kubanza gucekinga mbere y'uko batwita, hanyuma igihe cyo gutwita iyo kigeze banagusaba ko nibura ukwezi kumwe mbere uba utagomba no guca muri biriya byuma bifite za X-ray bisaka abantu n'ahandi, kuko nanone iriya ari ya mareyo agoma mu mubiri mu gihe kirekire. Murabizi ko umubyeyi utwite adaca muri biriya byuma bisaka. Ibyo bintu byose rero ni imyiteguro ibanziriza ugutwita. Hari mu buzima rusange, hakabamo ndetse hakabamo n'ibirebana n'imirire. Ikindi nibagiwe ni uko igihe yafataga amapirire contraceptive cyangwa se imiti ibuza gusama, abagomba kuyihagarika nibura amezi 3 mbere yuko ateganya kuvuga ngo agiye gutwita. Rero kirageze igihe cy'uko gutwita bigeze, bitewe n'uko gutwita biza bitaguteguje, ni improviste. Akenshi na kenshi uba ugomba guhora witeguye, kuko inda yo ntago izakubwira ngo uyu munsi rwose ngo ubonanye n'umugabo wawe ngo urahita utwita. Murabizi ko siko bigenda, ariko biranashoboka ko mwabonana ugahita unatwita. Icyo gihe rero ugomba kuvuga ngo ngomba guhora niteguye. Ntabwo uzatangira kurya neza, ntabwo uzahagarika inzoga, ntabwo uzahagarika amakafe na za koka, ari uko wumvishije wamaze kugira gute, wapimishije test de grossesse ugasanga utwite. Ntabwo ari cyo gihe cyo gufata ingamba, buriya uba wanakerewe.
ni byiza ko ubitegura mbere kugira ngo uriya muntu uzagutungura azasange witeguye. Rero muri kiriya gihe umuntu aba yararose iteka avuga ku nazaba umubyeyi, murabizi nk'abana bato b'abakobwa bakina baheka umwana, burya biba bitwereka ibintu bimwe biranga umuntu biba biri muri we rwose. Ntabwo umuhungu aheka umwana kenshi, yaba yubaka inzu, abajya agurutse indege, afite za moto, ibikinisho byabo ubusanga ko bitandukanye. Ibyo bintu byose ni bya bindi bikuganisha hahandi nawe uba utari wagera, ariko mu ntekerezo no mu mikorere yawe ukabikora utanabizi. Rero umunsi wo kuba umubyeyi wageze, watwise, icyo gihe rero na iyo wabimenye ugomba kurushaho kubyitaho. Abagore benshi buriya ntago bamenya ko batwise uwo munsi sino mu minsi ibiri, ahubwo impinduka zo mu mubiri bibonaho nizo zituma bavuga bati ntago ndi kujya mu mihango kandi ukwezi kwanjye kwagombaga kurangira iki gihe, none birashoboka ko ntwite. Akajya gushaka gupimisha akareba ko atwite, niba nanone hari ibintu byamuhumuriraga neza agatangira kumva binuka, nabwo atangira kuvuga ati birashoboka ko ntwite. Hari utuntu simusiga tumukangura akajya kwipimisha. None hari n'abatabigira ibyo bintu, umuntu agashobora no kugira amezi atatu atazi uko atwite. Abantu baduteze amatwi muri aka kanya barabizi, hari abadamu rwose bagera igihe akagira ayo mezi yose, bitavuze ngo ni uwo mu giturage ngo yarize cyangwa ntiyize. Ibyo bintu bibasha kuba ku muntu wese, ntamenye pe ko yatwise. None niba ibintu bitungurana gutyo, si dukwiriye kwitegura cyane. Ikindi kandi imirire twayafashe muri ibyo bihe igira ingaruka zikomeye ku buzima bw'umwana wacu. Hari ingaruka ziterwa no kubura amaraso ahagije mu mubiri, donc ziterwa na anemi, cyangwa se kutarya ibiribwa bikungahaye kuri vitamine B9, B12 ndetse n'ubutare bwa feri, aho usanga abana bashobora kuvuka bafite inenge zo mu maso, donc de malformation orofaciale, aho usanga bafite nk'ibibari cyangwa bec de lièvre. Ibibari biterwa no kubura karanse B12, B9. Bashobora nanone kuvuka adafite urusenge rw'akanwa, nta rurimo. Ashobora kuvuka afite malformation ku ruti rw'umugongo cyangwa se inenge ku ruti rw'umugongo, cyo bita epine bifide. Iyo ngiyo nayo ni inenge zishobora guturuka ku mirire itaboneye umubyeyi aba yarafashe. Kugira amaraso makeya umuntu atwite ni ikibazo gikomeye cyangiza imikurire myiza y'umwana, ndetse bishobora no gutuma umwana avukana ibiro bikeya ugereranyije n'ibiro bifatirwaho igihe umwana avutse 2 n'igice. Nibura hari umuntu usanga afite yavuka yabyaye umwana ufite 1.9 kg, 1.6 kg, kandi umwana agejeje ku mezi 9 cyangwa agejeje ku mezi 8 bitewe n'impamvu. Ariko ugasanga imirire umubyeyi yariye idahwitse yatumye umwana wacu avuka afite ibiro bike. Kuvukana ibiro bike kandi bigira ingaruka no mu mikurire y'umwana wacu. Rero mu bintu byitonderwa cyane umuntu witegura gutwita agomba kwitaho, abagomba gufata nibura inyongeramirire zikungahaye ku mavitamine atandukanye, ku myunyungugu, ndetse agafata n'ubutare bwa feri na acide folique bifatanye, akabifata nibura amezi 3 abanziriza yuko tuvuge niba ari umuntu ugiye gushyingirwa. Nibura mbere ho amezi 3 yagombye kuba yarabifata, ndetse akanakomeza kugira ngo atazagira ikibazo cyo kugira amaraso make cyangwa zo kubura ziriya ntungamubiri zifasha umwana mu bihe bye bya mbere gukora ADN na ARN izo mu maserire azagira umwana wacu. Umugore utwite agomba kurya amafruit atandukanye, imbuto zitandukanye. Imbuto cyane cyane tugira inama abantu batwite gukoresha harimo urubuto rwa avoka, harimo amacunga cyangwa orange, harimo marakuja, harimo imyembe, harimo imineke. Mu mbuto ziboneka hano iwacu
akenshi nizo mbuto tubagiraho inama gukoresha mu mbuto tubona hani wacu. Na pome ku bashobora kuzibona bashobora kuzigondera nabo bazikoresheje zaba nziza kandi bakazikoresha bazihaze. Bashobora gukoresha imitobe y'imbuto aho kugira ngo umuntu atwite usanga anywa fanta, anywa amazi ashyushye, twa tuntu tudashobotse tutagirira umuntu akamaro. Wenda muri mumbaze mutise ko mu bihe bya mbere muri trimestre ya mbere umuntu aba afite iseseme, ibyo binatana bishobora n'imbuto za wakunda gukabona wazanze, icyo nacyo twagira icyo tukivugaho kuko kiya kibi ntandaro yo kuba umubyeyi yagira imirire mibi cya n'uwo atwite mu bihe bya mbere bitewe n'uburyo umuntu yabaye muri biriya bice muri abihe bya mbere. Scientifiquement cyangwa se mu buryo bw'ubuhanga, abahanga bavuga ko buriya bintu byo kunanirwa kurya cyane mu mezi ya mbere atari ibintu nta fondoma scientifique bifite, ni ibintu biri psychologique kurusha uko biri scientifique. Kuko abashakashatsi bitegereje abantu batwaye inda mu buryo butemewe ko bo batagaragaza ibyo bintu mu gihe igihe umuntu yashatse agatwita ari kumwe n'umugabo we, ibyo bintu biragaragara cyane kurusha ku bana b'abakobwa batwaye inda mu buryo butemewe n'amategeko. Ibyo bintu ho ntago bibagaragara, wakwibaza se bo ntibaba batwite nk'abandi. Nicyo kintu rero batekerezaho bakavuga ko les envies de femme enceinte atari ibintu abantu bakwiriye gusanga umuntu yareki ikintu rimwe na rimwe kitari na cyiza, ntabwo ari byiza. Ubwonko bwacu bufite ubushobozi iyo tubizi bwo gutegeka iyo apeti imeze gutyo ikagira gute igacika intege ikabura umwanya. Ntusange umuntu yararikiye inzoga ngo nuko atwite ngo bayimuhe, akararikira za sosiso ngo arazirya cyangwa amafiriti kugira ngo ataza kugira ibyo bibazo. Twibuke yuko kurya sosiso utwite bishobora gutuma umwana wawe agira ibyo bita tumeur cerebrale, ibi bibyimba byo mu bwonko. Ntabwo ari ibiryo byiza, ibiryo bitemewe turaza kubivuga. Akenshi no kuba umuntu adafite amakuru akumva ko ibyo kurya byose ari ibiryo nta kintu bitwaye, nabyo ni akandi kaga, ni ikindi kibazo. Rero akirira atazi ibyo ari byo ugasanga byagize ingaruka ku buzima bw'umwana. Nanone kandi agomba kubona ibiribwa byubaka umubiri bihagije kandi bikaba bifite inkomoko nziza. Akenshi ntabwo abagore batwite bagirwa inama zo kurya inyama, usanga badafite n'igipimo kigeze kuri miliyoni 20 nk'uko OMS ibivuga. Abo ni abantu baba bakarifiye komu bafite souffle quantité. Ku babyeyi barya inyama cyane ni ukwitonda no kumenya ritme muziryaho, ese izo murya ni izihe. Hari n'abakunda kurya umwijima kugira ngo batabura vitamine A cyangwa babura feri. Umwijima nawo bitewe n'uko ukora reserve, ubikamo reserve za vitamine A, hari igihe ushobora kuwurya cyane ugatuma ugira vitamine A nyinshi, bigatuma ugira bifite effet teratogène ku mwana, ku buryo rero ashobora kugira malformation donc kuvukana inenge bitewe nuko wariye vitamine A nyinshi ndetse na feri nyinshi, bigatuma igipimo cya feri donc to ya fertine yo mu maraso y'umubyeyi iyo ari nini, no ingaruka bigira ku buzima bw'umwana. Ikindi nanone twamenya nuko iyo umubyeyi arya ibinyamavuta byinshi cyane cyane bituruka ku nyamaswa, kurya amavuta y'inka, kurya za breba, gufata amafiriti, za fromage, bishobora gutuma wexpose umwana wawe kuzagira indwara z'umutima amaze gukura. Ni uburyo rero tugomba kwitondamo. Mu byubaka umubiri ababyeyi bagomba gukoresha cyane batwite harimo ibishyimbo, cyane cyane bira bishyimbo bikungahaye ku munyu wa feri, birahari mu Rwanda bitangiye kugenda biboneka. Ibi bishyimbo biri arishi mu butare bwa feri. Bashobora kurya ibyubaka umubiri nka soya igihe nta atabujijwe ubuzima bwe butayimubuza kuko ari abatemere kuyikoresha. Ushobora gukoresha ibituruka kuri soya bitandukanye
harimo tofu, harimo amata ya soya, ashobora gukoresha indagara, ashobora gukoresha isambaza, amafi cyane cyane amafi aturuka mu mazi matoya, akenshi amafi y'inyanja akunze kubamo bya binyabutabire twavuze by'ubutare bwa prona na mercure, akenshi iyo umubyeyi yakoresheje cyane be nari amafi ashobora kubyara umwana ufite ubwonko budakuze uko bikwiriye, kuko bibuza bigabanya croissance cerebrale y'umwana wacu. Kurya porici, ashobora kurya imyumbati, ashobora kurya ubugari bw'imyumbati, kurya ibigori, kawunga, ariko aho hose nanone ni ukwitonda akamenya ubwiza bw'ibiryo aba yahashye bumeze gute. Ntarya ibigori ajye Nyabugogo agura ibigori uko byakabaye, aze ashyire kuri murebasye akora umutsima w'ibyo bigori. Akenshi na kenshi birimo ibigori bipfuye, birimo za aflatoxine zishobora kugira ikibazo ku mubyeyi ndetse no ku mwana. Hari ibintu byinshi rero yirinda mu mirire ye, kandi yirinda gushyiramo ibintu byo kongeramo umunyu, kurya amafiriti, kurya mayoneze, kurya ubuki, kuko ubuki bushobora kugira icyo bita Clostridium botulinum, umubyeyi agashobora kugira infection au botulisme. Akenshi na kenshi inzuki zishobora kuba zayikuye ahantu zagiye guhova, ntibikunze kuboneka, ariko nanone ni ibintu babwira ababyeyi kwitondera cyane gukoresha ubuki cyane igihe batwite, kugira ngo batarisika iyo infection ya botulisme. Hari byinshi byinshi abagore batwite bagomba kwirinda. Bagomba kwirinda kunywa inzoga, bagomba kwirinda kurya za sosiso, kurya inyama z'umwijima cyane, kurya inyama zitukura ngo bazirye buri munsi, yego, kurya amafiriti. Ibyo byose ni ibyo bagomba kwirinda, n'ibindi biryo bitetse mu mavuta amara igihe kinini ku ziko ntago baba babyemerewe. Ntekereza rero yuko kuba umuntu atwite rimwe na rimwe nta makuru afite kuri ibyo birebana n'imirire atari ibintu byiza, kuko rimwe na rimwe arya ibintu bikazamugiraho ingaruka ntamenye aho byavuye. Nk'abagore banywa ikawa batwite, akenshi na kenshi bashobora kugira abana bafite ibibazo bya malformation cardiaque, ugasanga umuntu abyaye umwana ufite umutima ufite ibibazo, ku buryo uzirukanka amahanga uvuza umwana ugatagangara. Ibyiza rero ni ukwirinda hakiri kare, umuntu agashaka amakuru. Niba utwite ukamenya ko ugomba gukora visite zawe kuri ikigo nderabuzima kikwegereye, kugira ngo barebe uko ubuzima bw'umwana buhagaze mu nda, uko akura, ibiro bye bijyanye n'amezi ugize, kugira ngo bakugire inama zikwiriye. Ntubyihererane, ugishe inama uriya ushinzwe imirire, yewe n'umujyanama w'ubuzima muturanye nawe arabizi, kugira ngo akugire inama. Ntimukabyihererane, mujye mubaza. Abagore benshi baba bafite anemi, ibyegeranyo by'umuryango w'abibumbye byerekana cyane ubu ibipimo bikomeye abadamu batwite baba bariho, cyane cyane bo muri Afurika, by'amaraso make. Akenshi ikibazo cy'amaraso gifite uruhare runini rurenga 50% kuba ari ikibazo kiba gishingiye ku mirire, nubwo hari izindi mpamvu, ariko akenshi cyane ni impamvu z'imirire itaboneye. Aha rero mbakangurira ko kumenya kurya neza igihe utwite ni ingenzi cyane, kuko biraduha umwana nanone umeze neza, uzakura neza ataturushya hato na hatoya. Uretse kuba uri nyina w'umuntu, ntago uba nyina w'umuntu wenyine, uba ufite na mugenzi wawe uzagufasha kuba nyina w'umuntu. Uwo ni umugabo wawe w'ahazaza, uwo bita mu Gifaransa fitiri papa. Ubwo rero nawe uri fitiri mama, ugomba kwirinda kwitwara uko wiboneye no kurya uko ubonye. Rero n'umugabo nawe witegura kuba donc umuhungu cyangwa umusore witegura kuba umupapa, ise w'umuntu, nawe hari ibyo asabwa. Ntabwo bireba umugore gusa, umuntu witegura kuba yabona umuntu umuvuyemo ishami rye agomba kwirinda kunywa inzoga. Ni ikintu birinda cyane. Ikindi kintu abagabo basabwa ni ukugabanya kunywa ikawa, kunywa koka. Ikindi ni ukwirinda gukoresha cyane ibinure
biri saturé cyangwa ibinyamavuta biri saturé biriya bigira uburemere buke cyane tubona muri za fromage tubona mu magato dusanga muri za margarine mu mavuta y'inka mu mafiriti muri za sosiso muri za jambo mbese ntitubivuge gutya ngo umuntu we uzaba umubyeyi w'ejo w'umugabo ngo yumve ko imirire ye atagomba kuyitaho agomba nawe kuyimenya akayitaho ndetse bibaye byiza cyagihe muri cyagiye mwitegura kubana ngiye mwagiye kureba uko ubuzima bw'imyororokere bwanyu buhagaze mwese mukajyana mukamenya burya uko ibintu bimeze ntihagire usiga undi muri urwo rugamba ntihagire usiga undi muri icyo gikorwa abantu bakarushaho gufatanya ikindi twavuga kitari kimirire cyane kubirebana n'umugore utwite ashobora kuba yariye neza ariko nanone imba mutima ze zabangamiwe wenda na mugenzi we babana zabangamiwe n'akazi akora nazo zikaba ikindi kibazo ni byiza ko umugore utwita agira amahoro rwose mu mutima sesuye abantu bakirinda kumubangamira mu buryo bwose agahora anezerewe kuko byagaragajwe n'ubushakashatsi bwinshi yuko ndetse bwa vuba yuko abadamu batwite bakagira stress maternelle iriya stress ituma abana babyaye bagira indwara z'ubuhumekero cyane bakiri batoya ndetse n'indwara z'uruhu bakabakoreshaho antibiotike atandukanye ibyo bikagabanya ubwirinzi bwabo ndetse no kuba imikurire yabo itagenda neza ni n'abana batazagira ubwihanganye bwinshi igihe nabo bakuze cyangwa se bya bindi nyina yagiye akomeza guhura nabyo buri gihe bitamunejeje nabyo usanga byagize ingaruka ku buzima bw'umwana atari imirire gusa rero urumva ko harimo byinshi cyane bigomba gukubira hamwe kugira ngo umuntu avuke ameze neza harimo nyine na influence prenatale ijyanye n'imba mutima amvironoma iyo mu mba mutima umubyeyi arimo igomba kuba rwose imuha amahoro imuha umunezero ku buryo umwana akura neza buriya hari ibikomere tuba twaragiriye mu nda tutabizi tukazanabikurana tukabijyana no mu kazi byaravuye kure cyane ahura n'umuntu akakubwira ukuntu nawe ukumva biragutangaje ariko atari we ari ibintu yavanye kure rero tugerageze babyeyi bejo kwita kuri gahunda igihe tugiye mu mushinga twafashe gahunda ufite plan yo kubyara tubyitegure neza nibikaba ibintu bije gutyo biguye gitumo hari abantu bafite umubabaro kubera uko abana bavutse bameze ariko rimwe na rimwe ntibamenye ko ari bo bana bigizemo uruhare ni ingenzi cyane rero kwegera ababishinzwe kugira ngo muhabwe inama igihe mwitegura gutwita ndetse n'igihe mwatwise ndetse na nyuma yaho kugira ngo dukomeze tubaherekeze kandi duherekeze n'umwana wacu mu mikurire ye bityo tubone abantu bazima bafite ubuzima bwiza muri ejo hacu hazaza. Aha niho dusoreje ikiganiro ku buryo burambuye twari twagiranye na muganga Mukakayumba Anastasie akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'imirire. Si twabura kumushimira ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana ndetse n'abaturarwanda muri rusange n'abatuye isi muri rusange bagira ubuzima buzima. Bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima muraba ingenzi kuri twebwe icyo tugamije ni kugira ngo mukurikize inama mugirwa n'abaganga b'inzobere batandukanye bityo ugize ikibazo akihutira kujya kwa muganga mukarushaho kugira ubuzima buzima. Reka dushimire n'ikigo mbonezamirire La Prevention ku murava n'ubwitange kigira mu guharanira icyatuma abanyarwanda bagira ubuzima buzima ndetse n'abakigana bose kuko nta mupaka kigira bityo kikabasha no kuduha ibiganiro byo kubajijura kugira ngo mubashe gusobanukirwa byinshi byerekeye ubuzima bwanyu bwa buri munsi. Reka dushimire n'abakunda gusenga Joseph Patrick wari uri ku buhanga bw'amajwi n'amashusho nge mwari muri kumwe nk'ibisanzwe ni Imana Ishimwe René Sadiki mukomeze kugira ubuzima buzima.